What's up, Linjivo family? Ready to level up your English? Let's get in the lesson. Mwaramutse muryango mugari wa Linjivo, muriteguye kuzamura urwego rw'icyongereza. Reka twinjire mu isomo. Salut la famille Linjivo, prêt à passer votre anglais au niveau supérieur. Entrons dans le vif du sujet. Today we are having another lesson. It's all about weather vocabulary. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe irindi somo ry'ingenzi rivuga uko igihe kimeze, niba hashyushye cyangwa niba hakonje, cyangwa niba hari umuyaga mwinshi, cyangwa niba hari imvura. Nibyo tugiye kurebera hamwe uyu munsi. Donc aujourd'hui nous allons voir la deuxième partie. Donc nous allons apprendre le vocabulaire de base de la météo. Ces mots et utiles vous aideront à parler du temps qu'il fait chaque jour. Nibyo tugiye kurebera hamwe uyu munsi. I had told you earlier it's about weather vocabulary part 2. Nkuko twamaze kubivuga, tugiye kurebera hamwe igice cya kabiri kivuga amagambo akoreshwa ku bijyanye n'ikirere. Donc comme je vous ai dit auparavant, nous allons voir la deuxième partie en rapport avec les vocabulaires de la météo. Donc nous allons voir quels sont les mots ou bien quelles sont les expressions liées à la météo. Then we have the first phrase here, that is when we say it is hot today. Mu kinyarwanda turavuga ngo uyu munsi harashyushye. En français on dit il fait chaud aujourd'hui. Then next we have it is cold this morning. Then mu kinyarwanda turavuga ngo muri iki gitondo harakonje. En français on dit il fait froid ce matin. Then next we have the weather is warm. En français on dit, mu kinyarwanda turavuga ngo ikirere kirimo ubushyuhe bworoheje. Ikintu kiri warm ni ikintu gishyushye ariko mu buryo bworoheje, kidashyushye cyane. Mu gifaransa bakita tiède. Donc je crois bien les francophones, bien ces gens-là qui utilisent le français, ça c'est bien compréhensible, c'est bien intelligible. Quand on parle quelque chose qui est warm in English, en français c'est bel et bien tiède. Mu kinyarwanda turavuga ngo ikirere, when we say the weather is warm, mu kinyarwanda turavuga ngo ikirere kirimo ubushyuhe bworoheje. En français on dit le temps est tiède, le temps est tiède. Then next we have it is cool this evening, it is cool this evening. Uyu mugoroba harakonje biciriritse, cyangwa hari ubukonje buciriritse. En français on dit il fait frais ce soir, c'est frais ce soir, il fait frais ce soir. And then next we have the weather is stormy, the weather is stormy. Ikirere gifite imiyaga ikomeye n'inkuba, cyangwa se ikirere kirimo imiyaga ikomeye n'inkuba nyinshi. Ou bien le temps est orageux en français, c'est ce qu'on dit en français bien. Le temps est orageux. Là, quand on dit storm, ni iyo tuvuze storm ni ibintu by'imiyaga byinshi n'inkuba nyinshi zikubita. Ariko en français on dit c'est orage, on appelle ça orage. Then when you say the weather is stormy, ni adjective stormy from storm. The weather is stormy, ikirere gifite imiyaga ikomeye n'inkuba nyinshi. Le temps est orageux en français. And then we say it is sunny today. Uyu munsi izuba rirava, cyangwa uyu munsi hari izuba ryinshi. On peut dire aussi uyu munsi hari izuba ryinshi, cyangwa uyu munsi izuba ryavuye cyane. En français on dit il fait ensoleillé aujourd'hui. Il fait ensoleillé aujourd'hui. And then next we say it is rainy today. It is rainy today. Uyu munsi haragwa imvura nyinshi, cyangwa uyu munsi ni umunsi w'imvura nyinshi. Bien il pleut aujourd'hui. Bien il va pleuvoir aujourd'hui. Il pleut aujourd'hui. Uyu munsi haragwa imvura nyinshi, cyangwa uyu munsi ni umunsi w'imvura. Dushatse kubivuga neza twabivuga gutyo, uyu munsi ni umunsi w'imvura nyinshi. Ou bien c'est le jour de pluie aujourd'hui. Ou bien il pleut aujourd'hui. Ou bien il va pleuvoir aujourd'hui. Then it is windy outside. Hanze hariyo umuyaga, cyangwa hanze hari umuyaga mwinshi. Bien il y a du vent dehors, il y a du vent dehors. The next we have I like sunny weather, I like sunny weather. Iyi sunny ni adjective ivuye mu ijambo ryitwa sun, izuba. When you say ikintu kiri sunny ni ikintu cy'izuba. When you say I like sunny weather, nkunda igihe cy'izuba, nkunda igihe hari izuba. Ou bien j'aime le temps ensoleillé, j'aime le temps ensoleillé. Then the next we have I don't like stormy weather.
sinakunda ikirere gifite imiyaga ikomeye cyangwa sinkunda ikirere kirimo imiyaga, ou bien je n'aime pas le temps orageux, je n'aime pas le temps orageux. Donc ayo magambo niyo tumaze kubona uyu munsi. Nice cya kabiri. Mu gice cya mbere twarabonye andi magambo ajanye n'ikirere, iki nice cya kabiri. Then these are the words. There are some expressions and some words that we had seen before in the first part. So this is the second part. Then these some other words different from those ones we had seen before in the first part. Aya magambo tumaze kubona na magambo ahabanye nayo twabonye mu gice cya mbere. Mu gice cya mbere twabonye amagambo amwe akoreshwa iyo tuvuga iby'ikirere. Uyu munsi tugiye turebeye hamwe igice cya kabiri nanone n'andi magambo twongeyeho avuga nanone iby'ikirere. Donc la première partie, on avait vu les mots qui sont utilisés quand on est en train de parler sur la météo. Ça c'est la deuxième partie. Nous venons de voir aussi d'autres mots ou d'autres expressions qu'on utilise quand on est en train de parler ou de décrire ou de faire une description en rapport avec la météo. Then we have the spoken practice here. You are gonna repeat after me. Then you have hot, gishushe ou chaud, cold, gikonje ou froid, warm, gishushe byoroheje ou tiède, cool, gikonje ariko mu buryo bwiza, ubukonje butabangamye cyane ou bien frais. Then stormy, imiyaga ikomeye n'inkuba, en français c'est bien orageux. And then we also have this conversation practice. Then we have the conversation that is gonna be made by two people. Then we have A, then number one, the first person, we call this person A, and then another one is B. Then this is the conversation that is gonna be made between these two people. Ikiganiro tugiye kurebera hamwe cyakozwe n'abantu babiri. Uwa mbere twamwise A, undi tumwita B. Tugiye kurebera hamwe aya magambo bagiye bavuga. Then A says, how is the weather today? Cyangwa ikirere kimeze gite uyu munsi? Ou bien quel temps fais-tu aujourd'hui? And then B answers, it is sunny, hari izuba, ou bien il fait ensoleillé. Then again, do you like cold weather? Ukunda igihe gikonje cyangwa ukunda ikirere gikonje? Ou bien aimes-tu le temps froid? Then B says, no, I like warm weather. Oya nkunda ikirere kirimo ubushyuhe bworoheje, cyangwa nkunda igihe haba hari ubushyuhe bworoheje. Ou bien non, j'aime le temps tiède. A says again, is it rainy today? Uyu munsi haragwa imvura. Ou bien pleut-il aujourd'hui? Yes, it's rainy. Yego haragwa imvura cyangwa yego hari imvura. Oui, il pleut. Then next, what is your favorite weather? What is your favorite weather? Ni ikihe kirere ukunda cyane? Ou bien quel est ton temps préféré? My favorite weather is sunny. Nkunda cyane igihe cy'izuba cyangwa nkunda igihe haba hari izuba. Ou bien mon temps préféré est ensoleillé. Then we have an exercise here. Then the exercise says, write 3 weather words you learned today. Mwandike amagambo 3 ajyanye n'ikirere mwize uyu munsi. Ou bien vous allez écrire les 3 mots en rapport avec la météo que vous avez appris aujourd'hui. What is your favorite weather? Mu kinyarwanda turavuga ngo ni ikihe gihe ukunda cyane cyangwa ukunda ikihe kirere cyane. Ou bien quel est ton temps préféré? And then you write those words in the comments. Muri muze kwandika ayo magambo muri commentaire. Donc vous allez écrire ces mots-là dans les commentaires. Et puis then I will be there just to correct you. Je serai là pour vous corriger. And then don't forget to like, share, comment and subscribe.